Amina, haleluya. Reka muhereze umushumba mukuru amurambikeho ibiganza, amuragize Imana mu izina rya Yesu. Umva, harya wese wambwiye ngo witwa? Big Town Master. Big Town Master. Zana ituro kugira ngo mbashe kugusengera neza. Kura, gira ikintu utanga hano ya sayiri. Ndumva byose nabitanze. Wabitanze? Ariko Wabifashe, Asmani? Amina, haleluya, ndabifite. Claude, Ndabifite. mwabibonye, Kristo Ndabifite mu izina rya yambitseho ibiganza Yesu. by'Imana. Ndabifite hano mu izina Zana rya hano, Yesu. zana hano, zana Yego, hano. yego. Hano mu izina rya Yesu. Zana hano ibintu. Noneho, Ceceka wowe. Yesu. Hano ntabwo Nafashijwe, mu rusengero nafashijwe. ntabwo ugomba Amina, kuzana haleluya. amagambo menshi. Turashaka abandi bayoboke, utuzanira abandi bantu babaswe n'ubusambanyi, Yabaswe n'uburaya. utuzanira abandi bantu babaswe n'uburaya, tubasengera. Bafite umudayimoni wa Baritazari, tubasengere mu Umudayimoni wa Baritazari bita Rusisibiranye, wa mudayimoni wa Baritazari waramubonye muri gereza. Umudayimoni wa Mnyamnyamu. Noneho sasa Mu izina rya Yesu. Ugiye kugenda ibi bintu Umudayimoni w'imibonano kugira ngo mu bize izina rya kugenda Yesu. neza, ugiye kugenda amatelefone urayasiga, ugenda uzana abandi bayoboke. Numara kubazana uze kunshaka inyuma y'urusengero, ndagira ibindi ukundi tubiganira nyine, sibyo? Urabazana. Yes, ndabazana, ndi gufashwa none nabonye n'umukobwa mpita. Biragutya wiza n'ubuntu bw'ubugambo hano mu rusengero. Nitonze. Witeka data nyagora ku ngoma, nsengeye mwene data Big Town. Tukurambuyeho ibiganza byawe, turambuyeho ibiganza y'umuvandimwe wawe, tumukwereka Nyagasani umukiza umudayimoni, muha amafaranga menshi, agira ituro ry'ishimwe azana hano muri uru rusengero mu izina rya Yesu. Mu idayimoni y'abadayimoni, mu izina rya Yesu, ndahambira imigambi mibi y'umwanzi Satani mu izina rya Ave Yesu. mu buraya. Amina, haleluya. Ave mu busambanyi. Amen, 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 amen. Urakoze Mwami kumva kubw'ijambo ryawe, urakoze Mwami. Ujye kuzana abandi bantu hano. Imana iguherekeze urugendo rwawe, Yesu aguherekeze abane nawe, Nyagasani abane nawe. Amina, haleluya. Se koko noneho Mana yanjye, nk'uyu mugore wanjye, buri mugore wanjye akubona nkabona araje, arafashe inzira, aragiye ngo agiye gusenga. Ubu si ndasenga nk'izi saha koko aba akiri he? Shyira amaboko ku mutwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndakwereka uno mukristo mushyashya. Musengere, uyu muntu afite amadayimoni menshi. Ngo ni mu masengesho ya nimugoroba, amasengesho ya nimugoroba ngo baho koko. Ubu nabigenza ute? Ubu sinzabigenza ute? Muhindure nshaka undi mugore se? Mana, izi saha ntabwo ndarya ngo mfite umugore. Reba aho bwiriye. Divine, Divine se, nk'umukozi we ubu ngubu wamaze cyangwa we? Divine, Divine! Karame. Wajya uva mwige, ntabwo amagana, ntabwo uri kumwe muri gukora icyaha. Unoza n'ibyeri aho ngaho. Divine se ubu yayibuze? Wabwiye ibyo namutumye. Ibyo byahiye. Urabitetse se? Ntabwo turateka. Ambwira nawe, ubu ugiye kumbera nk'umugore nawe. Genda uteke vuba vuba, urebe izi sahani ubu ziba zigeze, ntabwo ndarya. Genda ugire vuba vuba, wihute, va hejuru. Birangoye, birangoye, sinzi ibintu nimba nzabishobora pe, nimba ari amasengesho, nimba ari ibiki se koko. Sha, abasore batarashaka nashaka abagore bazabihorera, ni ukuri ntacyo baba bariho. Ubu nyine uri aho ngaho urananira, ukumva tu ntacyo utakoze. Ndanakurambiwe. Ninde ucira? Ninde ukaye? Eh? Ninjye ukaye? Ni njyewe? Eh? Ni njyewe ukaye ariko? Eh? Ni njyewe? Ariko wajya ugira abantu umenyera, wajya ugira abantu umenyera ko niwe ukaye. Se wajya ubika telefone, ubu tuba turi kumwe ugasanga uri mu matelefone, bite byawe? Usubira kureba. Se banjye gute wowe, bite byawe? Ibyo bintu nk'ibyo. Ntakizwaho ubwo buguru bwawe. Nawe yinuze. Kambwira. Ariko ibyo bintu nk'ibyo ngibyo. Eh? Ubundi ushaka iki ko nta kintu ushoboye? Umunota umwe. Nibyo nashoboye se. Umunota umwe ukwiriye Niyo mpamvu umbabaza. nawe unca inyuma se. Ndakubabaza se, undi ushoboye iki? Niyo mpamvu uri mu matelefone, kuko ahora bigaragara ko ari agasuzuguro kabaho ngaho. Eh? Bigaragara ko ari agasuzuguro. Kumva ushaka kubikora umunota umwe ukambabaza. Ntacyo bigutwaye se. Ntacyo bintwaye se, wazagiye kugura umuti byibura wenda ko wagira icyo ukora. Wazajya ukangura se nimba ubangamiwe. Bamubwire ntabwo nkeneye. Si ukubera wowe ukora ibintu udashaka se, wajya ukora ibintu ubishaka. N'undi munsi ntabwo nkeneye kuzongera kubona ubatoba. Ujye ushaka aho utobatoba, nanjye nzajya nshaka abamara uburibwe wanteye. Ariko mbona aho waza ugenda sinzongera kukubona imbere yanjye Nta byibuze. kibazo, nzajya nshaka abamara uburibwe wanteye, ariko ndambiwe kwirirwa umbabaza, sibyo? Ahaguruka ugenda nimba ari ibyo babikurambiye. Ahubwo Iyo kurana nawe nanjye nabinambirambiye ubajije. Si uri umugabo? Munsi ni igiki? Cyo ari icyitiriro cy'umugabo. Eh? Sha. Waryamanye n'umugore. Niba n'umugore nawe n'umugore yapfa no kurera, ariko isura Shaho ureka ibyo bintu mu muhanda. Nakubwiye ngo ntiwongere kunkoraho. Bite byawe wowe? Utazatuma Ninde nkubahuka. waguhinduye ariko? Utazatuma Ako nkubahuka we. kandi ariko wagira ko ibintu nk'ibyo ngibyo ngiye kubana nawe, uzi ko bishobora kuba biri kugenda bindambuye, urabizi, urabizi, ntabwo ushaka gukora icyagukorera iwanyu. Ndetse gukomeza kumenyera. Ushaka kurwana nanjye se? Wigomeza sigaho. Reka nkubwire. Ntambangamira. Sibyo, aho kugira ngo ngende nzabane nawe njye gufungwa hejuru yawe, genda kuretse ndambiwe no kubana nawe, ushobora no kuzantera uburwayi. Wageze undi Abagabo arushoboye. birugamo ntabwo mbazi ngira, reka reka. Waba ungiriye neza ndaruhutse. Umugabo nkawe utagize ikimaze, si uburibwe uri guntera aha. Genda yenda mana yande mya mupasiteri umuhaye umwanya wo guhura nawe. Uriya mupasiteri nabonye afite gahunda nzima sha, nabonye n'ibintu yabikora neza pe, kurenza kariya kabwa ngo ni umugabo wundi, buriya narashatse. Se none ntabwo yumva ibintu mubwiye, kuryamana mu buriri ngo ni umunota umwe, ibi bintu ntabwo yaba afite ahantu yabikuye ko ntabwo mbyumva neza. Kugira ngo tuzashwane nawe, ngiye kuzamuta nigendere njye kwishakira abandi. Ubwo yatangiye kurara, ubwo igihe kuva igihe yatangiye kurara amajoro ava hano saa 12 ngo agiye gusenga, akagaruka irindi joro yaramaze guhinduka, sinzi ukuntu byagenze, byaje kugenda ute koko. Kuva aho atangiye kugenda amajoro saa 12 ugasanga agiye mu ntuze ngo ari kujya mu gusenga, yamaze guhinduka. Kugira ngo uzakomeze imbana nawe rero sha, ntabwo byavamo, ni ukuri. Ndashaka undi, ngiye kumuta, ashoboye kuba ari kunshaka akamurani, zamukubita, nimara kumukubita mfungwa, nimara gufungwa ibintu byanjye bisigaremo. Reka mute maze mwihorere, azicuza nyuma, niyo gahunda tu. Habonye umugore ambwiye mu munota umwe koko, ubwo nishakiye nizaniye turi mu mahoro. Bakicajwe rero ngo ndajya kumusaba imbabazi, yaramenyereye none naramurambiwe, simusaba imbabazi. Aho kugira noneho uyu munsi nze kurarana nawe, shanze arara muri salo, byanga bikunda ntabwo yazigera yongera kumwegera. Cyazi ni ukwicara aragusanga, ibindi byose ngo umugore azamwubakira urugo, yewe baramubeshye. Noneho sha, nanjye nyasha aho bigeze narisobanukiwe nawe, ariko ndaje mwereka abana bo mu mujyi uko bameze. Umva, no kumwarura ibiryo ngo mbishyire ku isahani naba nabuze ibyo nkora, byagenda byiyarurire cyangwa uriya mukozi abimwarurire, cyangwa kimwe azatereke uriya mukozi narebe namwereke ko noneho navawe i Kigali njye kwambara ubundi nanigendera aho nshaka. Gendere nyine, ntambira byiza utagarutse, kuko kugaruka byaba ari ibintu bimugora cyane. Shaka ntuzagaruke sha.